Ndabasuhuje. Iyo uvuze izina Joseph Kabila muri aka karere k'ibiyaga bigari benshi baramuzi. Bamuzi nk'umwe bayoboye igihugu cya Kongo Kinshasa, DRC, RDC. Yahoze yitwa Zaire. Uyu ni umwe mu bagabo bafite amateka akomeye muri Kongo Kinshasa, nk'umwe mu bayoboye igihugu gikiza cyane kikagira amabuye y'agaciro ubu ari kurebwa na benshi muri iyi si. Uyu afite amateka kuko ari we muyobozi wayoboye Kongo Kinshasa akava ku butegetsi mu mahoro, akaba umuhungu wa Joseph Kabila. Joseph Kabila izamuka rye muri politike ryabaye nk'ibimanuka tujye tubwirwa mu mateka. Ikidakunze kuvugwa ariko ngo nuko mu byatumye Joseph Kabila aba uwari we uyu munsi cyangwa se agira izina tuzi nuko ubiri inyuma cyangwa se wabigizemo uruhare ni General Retired Joseph. Ese afite uruhe ruhare? Niyo mpamvu uyu munsi ugiye kubana na Rwanda Info tukabiva imuzi n'imuzingo. Kwifurije ibihe byiza wo kurikira kandi ukanakunda Rwanda Info, kola subscribe ndetse unasharinge iyi channel. Joseph Kabila wakoze imirimo itandukanye, ubu akaba ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Yihariye amateka yo kuba yarabaye umugaba mukuru w'ingabo za Kongo Kinshasa, akaba n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda. Ayo mateka niwe uyafitiye n'isi y'abazima. Yayoboye ingabo za Kongo nyuma yo kuyobora urugamba rwagejeje Joseph Kabila ku butegetsi muri Gicurasi 1997, nubwo nyuma y'umwaka Kabila yihindutse ingabo z'u Rwanda Kabarebe yarayoboye. Mu gitabo cyitwa La Traversée cya Patrick Desan, Kabarebe agaragaza ko ingabo z'u Rwanda zinjiye muri Kongo zifite gahunda yo gusenya inkambi z'impunzi z'abanyarwanda zari mu nkengero z'umujyi wa Goma. Izo nkambi abayobozi n'abasirikare ba leta y'abatabazi yari isize ikoze jenoside mu Rwanda bazikoreshaga bisuganya ngo bagaruke guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Mobutu Sese Seko wayoboraga Zaire, RDC y'ubu yavuniye ibiti mu matwi yanga kumva u Rwanda rwasabaga ko izo nkambi zisenywa, abasirikare n'abasivile bagatandukanywa kandi bagakorwa hafi y'umupaka y'u Rwanda. Ingabo z'u Rwanda zinjiye ari batayo enye zigizwe n'abasirikare bagera ku 300 bayobowe na Joseph Kabila. Binjiranye n'inyeshyamba zari ziyobowe na Joseph Kabila mu mpera z'1996. Imijyi mu burasirazuba bwa Kongo nka Goma na Bukavu yafashwe rugikubita. Izi ngabo zikomereza mu nkambi z'impunzi z'abanyarwanda zari zigizwe n'ibigo by'imyitozo y'igisirikare. Inkambi zimaze gusenywa, impunzi zisaga miliyoni 2 zacyuwe mu Rwanda. Kabarebe n'ingabo ze biyemeje gukomezanya n'ingabo za Joseph Kabila kugira ngo batsinsure intera hamwe n'abahoze mu ngabo za leta bari bariyemeje gukomeza gufasha mu mbuto, nawe akazabafasha kugaruka ku butegetsi i Kigali. Amaso y'ingabo za Joseph Kabila n'ingabo z'u Rwanda bayerekeje mu mujyi wa Kisangani ahaturukaga ibitero simusiga by'ingabo za Mumbuto n'abacancuro bamufashaga. Mu gitabo twagarutseho cyitwa La Traversée, Joseph Kabila yabwiye Desan n'uwacyanditse ko inkambi yitwa Tingi yabagamo impunzi z'abanyarwanda n'intera hamwe imaze gusenywa. Yahise yizera ko Kisangani iri hafi. Mu gihe ingabo Kabila yarayoboye ziteguraga kwinjira ikisangani, yabanje kujya igoma kureba Joseph Kabila wari uyoboye ingabo nawe z'inyeshyamba wifuzaga kwicara ku ntebe isumba izindi muri Zaire. Ubwo ni ukuvuga ko yashakaga kuba perezida. Aha niho amateka ya Joseph Kabila mu gisirikare na politike yatangiriye. Ntucikwe gato wumve. Ati, sinashoboraga kwinjira muri Kisangani ntari kumwe n'umunyekongo, byabaye ngombwa ko nsubira igoma. Icyari kijyanye Kabarebe kwari ugusaba Joseph Kabila kumuha umuhungu we Joseph Kabila kugira ngo binjire mu mujyi wa Kisangani bari kumwe n'umunyekongo. Kabarebe avuga ko bitari gushoboka ko ingabo z'u Rwanda zinjira ikisangani zonyine kuko abanyekongo bashakaga kubona bene wabo. Ati, naramubwiye nti Joseph Kabila, nti muzehe, ndashaka umuhungu wawe Joseph. Narinzi Joseph kuko yari yarabaye mu nzu yanjye i Kigali umwaka wose. Joseph Kabila yabajije Kabarebe icyo ashakira umuhungu we, dore ko icyo gihe atari yakabaye umusirikare. Kabila kandi yari afite ubwoba bw'uko umuhungu we ashobora kwicwa kuko nta na rimwe yari yakagiye ku rugamba. Kabarebe yaramusubije ati, nzamwigisha, nzamuha imyenda ya gisirikare n'imbunda kuko ndamukeneye. Joseph Kabila yageze ahava kwizima
yemera ko Joseph Kabila ajyana na Kabarebe ku rugamba Ikisangani. Urugendo rw'igisirikare rwa Joseph Kabila rutangira rutyo, ati tuhageze abacancuro abafashaga leta ya Zaire batugabyeho ibitero. Joseph yagize ubwoba ariko ndamurinda, twihishe munsi y'igiti kinini hejuru yacu, indege ituzengurukaho. Icyo gitero cy'abacancuro kimaze kunanirwa, Kabarebe n'ingabo ze bagose agace kitwa Bafwabori kari hafi ya Kisangani kuko hari ibirindiro by'ingabo zirinze uwo mujyi. Igitero bahagabye Kabarebe bavuga ko cyateye ubwoba ingabo za leta, abacancuro n'abahoze mu ngabo z'u Rwanda ex-FAR bari bariyemeje gufasha mu mbuto akazabasubiza ku butegetsi i Kigali. Abo basirikare batangiye kuyabangira ingata, abandi bata intwaro zikomeye barahunga, ku buryo Kabarebe n'ingabo ze yarayoboye binjiye mu mujyi wa Kisangani abantu basa naho bashizemo. Bivugwa ko ubwo ingabo za Joseph Kabila nazo zari inyeshyamba zagiraga Ikisangani, abasirikare ba mu mbuto banze kurwana, abagera ku 3,000 bishyize mu maboko y'izi nyeshyamba za Joseph Kabila. Kabarebe wari ufite imyaka 38 na Joseph Kabila wari ufite imyaka 26 binje mu mujyi wa Kisangani byari kuwa gatandatu tariki ya 15 Werurwe 1997. Ati twabanje kuganira kuko abaturage badutegereje, buri wese yashakaga kumenya igikurikiyeho. Joseph ni wagombaga kubasubiza kuko yari umwana wa muzehe. Kabarebe yabanje gutegura Kabila, amutegurira ibibazo nuko basubiza, ubundi ajya guhura n'itangazamakuru mu kiganiro cya mbere cyamaze amasaha 3. Kabarebe ati njye nasigaye mu kindi cyumba, nta muntu wigeze mbona. Byasabye icyumweru ngo Joseph Kabila agera Ikisangani, aho yahuriye n'abaturage muri stade, akababaza ibyo bashaka, bati dukomeze i Kinshasa. Mbere yo guhunga kw'ingabo za mu mbuto zasize zisahuye umujyi wa Kisangani, zinagirira nabi abaturage, ari nabyo byatumye Joseph Kabila ahagera nk'umucunguzi. Gufata uyu mujyi byihuse biha imbaraga z'u Rwanda n'abarwanyi ba Kabila, dore ko Kisangani ari umujyi w'ubukungu ufatwa nk'amarembo ya Kinshasa, akaba uwa gatatu ukomeye mu gihugu. Uyu mujyi kandi wari ibirindiro by'ingabo za Zaire mu gihe cy'urugamba, ari naho hategurirwaga ibitero bikomeye byo guhashya inyeshyamba za Kabila mu burasirazuba bw'igihugu. Ifatwa rya Kisangani ryavanye mu mbuto kwizima, yemera ibiganiro n'ingabo za Kabila. Uyu mujyi kandi ifatwa ryawo byatumye mu mbuto yirukana Kengo wa Dondo wari minisitiri w'intebe. Ibiganiro ntacyo byatanze kuko nyuma y'amezi 2 muri Gicurasi 1997 inyeshyamba za Joseph Kabila zifashijwe n'u Rwanda zafashe umujyi wa Kinshasa, bishyira iherezo ku butegetsi bwa Mobutu Sese Seko wari umaze imyaka 30 yicaye ku ntebe isumba izindi muri Kongo Kinshasa ari perezida. Joseph Kabila amaze gufata ubutegetsi, umuhungu we Joseph Kabila yakomeje igisirikare kugeza muri 2001 ubwo yasimburaga se amaze kwicwa. Ubwo Joseph Kabila yajyaga ku butegetsi muri 2001 yavuye ku buyobozi bw'ingabo zirwanira ku butaka afite ipeti rya Brigadier General. Urugendo rwa gisirikare ruba rutangiye gutyo, bigizwemo uruhare na James Kabarebe. Ndabashimiye cyane mwese, mukomeze mudukunde.